imbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, ibitangazamakuru bijye bitandukanye, abantu benshi bari kugaruka kuri iyo couple uriho urareba kuri iyo screen yawe. Ni couple ya Mugisha Gilbert, ndetse ngira ngo abantu bakunze kumwita ngwe Kei Barafinda, niko bakunze kumwita. N'umukinnyi wa APR FC, ngira ngo yarutse gukina na Etincelles baranganya. Uyu mukinnyi nta wurimo, abantu benshi batangira kuvuga bati says the pressure increase or decrease. Abantu umwe birarenze. Ni couple ya Gilbert, ndetse donc uyu muri urareba kuri iyo screen yawe yitwa Mpinga Nzima. No kubera iki couple ya Gilbert iri gukomeza kugaruka ku mbuga nkoranyambaga, benshi bavuga byinshi bijye bitandukanye nk'ibyo ngiye kubagezaho. Mwe abantu umwe nimukajye muvuga ngo umuntu ngo ni ukwibasira, ngo ni ukwinjira mu buzima ngo bw'umuntu ngo bw'iki. Oya, ni ukuri, niba umuntu ari umustari ngira ngo abakinnyi nabo donc n'aba celebrities ngira ngo nka Mugisha Gilbert ubuse ni ibyamamare. Niyo mpamvu nyine tuba tuvuga ubuzima bw'ibyamamare. Iyo mpamvu nyine cyakoze wenda kwamamara, sinzi niba umuntu arabihitamo ko wenda azamamara, ariko ntekereza ko abantu benshi bakunda fame. Niyo mpamvu nyine ubuzima bw'ibyamamare ubu usanga bujya hanze, abantu benshi bakavuga byinshi bigiye bitandukanye, bakajajinga, bavuga nyamaze yakinnye nabi, nyamaze akose nka biriya bintu yambaye koko ni ibiki, akose yagiye yambara neza, nyine ugasanga donc ubuzima nyine niba ubaye icyamamare ibintu byawe byose nyine abantu bashaka kubimenya. Niyo mpamvu Mugisha Gilbert waciye mu makipe agiye atandukanye, Mugisha Gilbert yaciye mu makipe atandukanye hano mu gihugu cy'u Rwanda akina mu cyiciro cya mbere, uko yazamutse ngira ngo Mugisha Gilbert muramuzi, ngira ngo yanigeze guhamagarwa mu ikipe y'igihugu Amavubi. Donc ni afite ibigwi hano mu gihugu cy'u Rwanda. Gilbert rero kuri ubu ngubu agiye kurushinga na Mpinga Nzima usanzwe uba mu gihugu cya Canada. Ngira ngo uwo mukobwa, reka myite gutyo, uwo mukobwa uriho urabireba kuri iyo screen yawe, donc uriho uramureba nyine, uriho uramureba nyine, uriho uramureba, urabona ko mu myaka ntabwo asa nk'aho atiyoroheje. Urabona ko byibura ari mu myaka nka 40 ngahera. Urabona ubusa ari munsi ya 40 hari, ntabwo ari munsi ya 40 Mpinga Nzima. Donc ngira ngo uriho urareba kuri iyo screen yawe, ariko urebye Mugisha Gilbert urabona ko ari mu myaka 32, imyaka 30. Abakinnyi ntabwo baba bashaje, ntabwo bafite imyaka myinshi, kuko buryo wageze muri za 30 na wawasha. Donc Gilbert ari mu myaka 30, ntabwo arengeje byanga byakunda imyaka 32, ariko nureba uyu mama urabona ko ari muri 40. Donc ntabwo ari munsi ya 40, 42, 45 gutyo, ngira ngo mu by'ukuri uriho uramureba uburyo nyine imyaka yasa nkaho akuzemo. Abantu benshi rero bakibona Gilbert yatereye ivi Mpinga Nzima, abantu benshi bacitse ururondokoro, bavuga bati byanga byakunda ibi bintu turi kubibona mu visa. Abandi batari ko abakiri koko muri iyi minsi babaye gute, ubusanga bafitiye amakipe bakinamo bayafatiye runini, ugasanga babonye opportunity yo kujya hanze nyine bakabigenza gutyo. Donc wumve ibitekerezo ni byinshi. Bamwe bari kuvuga bati uru rukundo turi kurubonamo visa, abandi bati saba basore b'iyi minsi koko ni ukubera iki bari kujya mu bantu bakuze, abantu bakiri bato nta rukundo bagira nyine. Wumve ikintu cy'urukundo rwo muri iyi minsi, abantu benshi barufata nka business, ngira ngo hari n'abantu bari kuvuga bati byanga byakunda uko turi kubona. Donc uyu mama turabona wagira ngo afite abana, kandi buriya wasanga nari byo, ugasanga
ugasanga afite abana kuko nyina umuntu kana gutya donc ubona ko nyina ari umumama ukuze donc uri kubona nyine no guhagararana bifotoza bareba nakana ko mujisho ukabona umumama mu byukuri arakuze ukabona Gilbert nyine aracyari muto donc mwe abantu mwe ibitekerezo ni byinshi benshi bari kuvuga bati mwokagira imana mwe ahantu isi igeze ibintu birarenze ngira ngo ibintu mwunze kubihuza no Rwanda rwahise cyangwa se rwashize mu byukuri hari ukuntu kera umwana yari umuryango wabona umusore nyine wabona umubyaye donc ukamubonamo nk'umwana wawe ngira ngo murabizi ubu kera wahuraga n'umwana ugasanga wenda abana bari kurwana cyangwa se ari gukora ibintu bitari byo ari gutoba ibyondo ari kwiyanduza ukaba wamucisha akanyafu ukavuga utereko nyine umwana yari mwabantu mwe birarenze umwana kera nyine buri muntu wese yaravugaga ati umwana niba umusanze ahanga mucisha akanyafu ngira ngo mu mashuri murabizi ukuntu badukubitaga umwana na donc ntabwo byavugwaga ngo ababyeyi ngo nibo ngo bagomba kugira gute ariko ubu ngubu byarahindutse ubanza nsanga uwabicurikiranyije ubu ngubu umwana yabaye uw'umuryango ku rwego nyine niba utari muri famiye umwana ukibeshya bahita bahamagaza ribu uzibeshya uri mwarimu kubita umwana urebe akabyimirwa gatoya umva ribu ako kanya ni uguhita itezamo mwarimu bagahita bagushyiramo niyo mpamvu rero kera mu by'ukuri wabonaga umumama niba abonye umusore mu by'ukuri akabona aramubyaye ntahantu amarangamutima yavaga ndetse n'uwo musore ntahantu amarangamutima yavaga kugira ngo akundane nyine n'uwo muntu kuko mu by'ukuri waramwitaga ngo mama wawe ibintu nk'ibyo ngibyo nibyo nyine bya Gilbert mu by'ukuri biri gukomeza kugarukaho bavuga bati Gilbert ndetse n'uyu mama tubona ko akuze byanga byakunda turabonamo visa turabonamo byinshi bigiye bitandukanye donc wumve benshi bari gutanga ibitekerezo bigiye bitandukanye kuri Mugisha Gilbert hari uwagize ati ati byo nsigaje mbona muri iyi minsi nibyo bituma ntabona amafaranga aho nyumvira undi ati aka ni akaviza kihuse kabisa undi ati ariko se kubera iki koko abamama bakuze batumazeho abasore ati usanga iyo abantu bagiye gushyingiranwa rwose ubona barutana uba ubona rwose nta kigenda ubona bitagaragara neza undi wagize ati urukundo rujya aho rushatse ni mureke Mugisha Gilbert ati ashyingiranwe n'uwo akunda hari undi wagize ati shahu ibyo bintu mubireke ati uyu ni umudiaspora tuyagiye kwigira muri Canada ati none namwe murasamye kandi murabona ko uyu mugore afite ifaranga hari undi wagize ati akashani mibare ati urukundo rujyaho rushatse mureke Mugisha Gilbert na Mpinga nzima biyubakire urwabo undi ati niki cyo ntacyo ati ntabwo barafinda ya mubyimba we gaho yumvira kweri ntabwo ngo yamubyimba wenyine ngo nibiki ibintu nk'ibyo donc ni byinshi biri kuvugwa atubise yishakira viza nawe mu minsi mike ati tuzumva ngo yagiye hanze udati ati se byibura iyo Mugisha Gilbert yaboneka aba baratsinze etenseri ndati barafinda arongowe n'umugore mwiza ukuze ngaho mwokagira imana mwe ndati ni ukuri ibi bintu biba birenze ati ndabona uyu mugore amuruta mu myaka kwegi ndati nanjye nambitse impeta sheri wanjye donc wumve birarenze Mugisha Gilbert amakuru yari gukomeza kugarukaho nyine igikuple ubukwe bari hafi gukora mu by'ukuri n'uburyo nyine ubona ko mu myaka barutana donc abantu benshi bari gutanga ibitekerezo bigiye bitandukanye abafana ba APR abafana ba Rayon Sports bakeba donc wumve ibitekerezo ni byinshi abantu benshi bari gukomeza gutanga bavuga bati visa abandi bati mureka abantu bikundanire abandi bati imyaka sivuze iki abandi bati visa igiye kuzarikora muri iyi minsi ati visa yasenye ngo visa yagize donc wumve ibitekerezo ni byinshi soreje ndabakunda nitwa Shadow iyi ni Shadow 250 TV
duhereza igitekerezo cyawe ese wowe ibi bintu urabibona gute ese koko birakwiriye ko umuntu ubona nyine murutanwa mu myaka ushobora kuba yanakubyara nagira urukundo mukajya mureba n'akano ko mushisho mukagira mu cyumba mukazi mwitarukamo cyangwa se riri no kwakukakuramo nyine ibyo bintu koko murumva mwebwe bikwiriye cyangwa se kwa mugana urukundo rujya aho rushaka ese bibiliya hari ikintu yabi bivugaho mu by'ukuri mutwandikira ibitekerezo byanyu murabize nitwa Shadu y'ibishadu 250 TV reka dukomeze tubane muzindi.